Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza ni bari bwa mbere uje hano bagezaho ibiganiro by'ubwo rukundo aho kugira ngo rusenyuke n'ugende rero tabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo ibyo basha kubona video nziza nkizi ngizi. Uyu munsi rero ndagira ngo nganirize abakobwa ni kenshi nganiriza abasore. Uyu munsi bakobwa mu ntego gutwe kuko ni kenshi munsaba muti kuki wa inama gusaba abasore twebwe ukatwibagirwa. Uyu munsi rero turi kumwe gatano kuri gatano kuko ngiye kuguhereza ibintu mu byukuri byinshi cyane kugaragariza uburyo umusore arimo aragukunda ijana ku ijana. Aha ngaha ntago ari babandi baza kuguteshereza umwanya. Ndaguha rero ibimenyetso mu by'ukuri bifatika uzasanga umusore yarangije gufata umwanzuro umusore yagukunze ijana ku ijana. Ikintu cya mbere aha ngaha ni iki? Uzasanga uyu muhungu adahinduka uko mwatangiye mu ntangiriro mukimenyana kugeza aya magingo. Aya ngaya urabona yuko nta kintu kimwe kigeze kigabanyuka. Wabivuga gute aha ngaha? Wafata urugero, urabibona iyo mumaje gukundana ku nshuro ya mbere, uburyo muba muhararanye, uburyo wumva wararana inkweto, uburyo wumva mu by'ukuri ijoro ryose warara uri gucatira. Iyo umusore agufitiyeho gahunda, energy yatangiranye mu by'ukuri na hano na hamwe igabanyuka ho na gatoya. Ibi wabibonera mu buhe buri uburyo yaguhamagaraga ku nshuro ya mbere mu by'ukuri nta kintu kimwe uri kubona yuko cyagabanyutse. Aracyaguhamagara niba ari amasaha runaka yaguhamagariragaho, niba ari umunsi wose ubona yuko mu by'ukuri yafata umwanya we akaguhamagara akakuvugisha. Iki ni ikintu ubona yuko kitagize gihindukaho na gatoya. Ikindi niba akoherereza ubutumwa mu by'ukuri uzabona ko ari ikintu kigenda kigaruka kenshi ku munsi kuko ntago abigabanya. Muri makeya yirinda kuba yahinduka akaba uwundi muntu ugereranyije n'ukuntu yari ameze mbere. Ikindi aha ngaha iyo uri kumwe n'uyu musore uzasanga akora ibishoboka byose kugira ngo abone uguwe neza, sibyo? Ntabwo ari wa muntu abona yuko muri kumwe mu by'ukuri ukabona yuko ntakwitayeho, niyo waba ufite ikintu kitagenda mu by'ukuri usa nkaho ubona yuko bitamushishikarije, you know, ahubwo ubona yuko ashyize ibyo yifuza imbere cyane aho kugira ngo amenye ibibazo nawe ushobora kuba ufite muri ako kanya. So mu by'ukuri uzamusanga yinjira cyane kuba ari kukwitaho ugereranyije n'abandi ushobora kuba waramenye mbere uburyo wababonaga. Ikindi umugirira icyizere niyo mutari kumwe. Iki ni ikintu cyiza cyane niba wumva ukifite muri wowe, aho wumva niyo mwaba muri kure yundi mu by'ukuri umufitiye icyizere kiri hejuru cyane. Icyo ni kikwereka yuko mu by'ukuri hari ikintu ashobora kuba yarakoze muri uwo mubano wanyu gituma mu by'ukuri ugira icyo cyizere. Ikindi ntabwo ugira stress cyangwa se wumve mu by'ukuri ufite ubwoba bwo ko wamuvugisha cyangwa se yuko wamwegera. Ni kenshi usanga yuko hari abasore ushobora kubana nabo mu by'ukuri rimwe na rimwe uburyo kwigaragariza cyangwa se uburyo kuvugisha akenshi ukumva ntabwo biguteye stress cyangwa se ukumva ufite ubwoba. So icyo ni ikintu kitakuranga kuko uri kumwe n'uwo muntu. So icyo ni ikintu mu by'ukuri wamuherezaho amanota niba wumva usa nkaho utekanye uri mu mahoro iyo uri kumwe nawe. Uzasanga uyu muntu kandi mu by'ukuri atagira ikintu cy'imikino uko iyo akuvugisha usanga yuko ibintu byose abashobora kuba ari kuvuga biri serious, sibyo? Nta mikino, nta guca hirya no hino, ubona yuko mu by'ukuri ari macuwa mu bintu byose ashobora kuba akwereka. Ikindi aha ngaha uzabiboneraho icyo yakwijeje nta gihindura habe na gato. Ibi uzabibonera mu gihe yaguhaye programme, urugero niba yakubwiye ati ndaza kuguhamagara aya masaha n'aya masaha. Exactement iyo saha iragera ukabona araguhamagaye. Yego rimwe na rimwe hari igihe ibintu usanga yuko bitagenze nk'uko twabiteguye, ariko aragerageza akamwisegura akakubwira ati sorry, iriya saha wanshakiragaho cyangwa se twifuzaga kugira ngo tuganire ntabwo nabashije kuboneka kubera ibi n'ibi n'ibi. Ikindi uzasanga niba yaguhaye gahunda mu by'ukuri nayo nta
yabo ayica iki ni kimenyetso kiza kikwereka yuko mu byukuri ashobora kuba ari kuguha umwanya we burya umuntu waguhaye umwanya we ujyumubaha cyane kuri iyi si ya rurema ikindi niba hari ikintu yaplanifiye yuko mushobora kuzakora mu bihe biri kuza mu byukuri yirinda yuko icyo kintu gishobora kuzamo akantu kagatotsi urugero niwe mwavuze muti mu kwezi gutaha reka dupange kugenda ku mazi cyangwa se reka dupange kugenda gusura ibi n'ibi n'ibi uzasanga mu byukuri ibi bintu abishyira muri gahunda kandi akabigeraho kuko mu by'ukuri abona yuko umuntu ufite agaciro cyane mu buzima bwe ikindi kintu ahangaha uzasanga umubano wanyu ugenda uhinduka ugereranyije n'ukuntu ibintu byatangiye ku nshuro ya mbere iki ni ikintu cyiza cyane aho mu by'ukuri wowe mukobwa ugomba kwicara ukareba uti ese aho twatangiriye niho tukiri cyangwa ibintu bigenda biri guhinduka umunsi ku wundi umusore rero azabikwereka muri ubwo buryo akwereke yuko ibintu bigomba kugenda bihinduka umunsi ku wundi urugero uko mwatangiye muganira urabona yuko hari ibintu byinshi cyane biri kugenda biri guhinduka hinduka muri conversation zanyu uzasanga mu by'ukuri akuganiriza mu bihe bizaza cyangwa se ari kuguhereza ibitekerezo bitandukanye ugereranyije n'ukuntu mwatangiranye ahangaha uzabisanga kandi uburyo mwari muziranye inshuro ya mbere birashoboka yuko mwabonanaga gake gashoboka ariko kuri ubu ngubu niba uyu musore mu by'ukuri agufitiyeho gahunda aragerageza agashaka uko mwabonana nibura rimwe mu cyumweru rimwe mu kwezi rimwe nyuma y'amezi atatu niba uri hanze y'igihugu ya ibyo ni cyo kintu umusore akwereka yuko mu by'ukuri ari serious cyane uzasanga mu ntangiriro ntabwo mwari muziranye bihagije muvuga ku bintu mushobora kuba muhuje ariko kuri ubu ngubu kuko mu by'ukuri yarangije gufata umwanzuro arashaka kugira ngo arebe ati ni ibihe bintu dushobora kuba dukunda twembi duhuriyeho ibi ni ibintu uzasanga mu by'ukuri bigenda bihindagurika muri uwo mubano wanyu kandi bikwereka ko hari progression nziza cyane ugereranyije n'ukuntu ibintu byatangiye mbere ibiganiro byanyu uzasanga bifite iyindi ntera bishobora kuba biri kugeramo kano kanya ugereranyije na mbere mushobora kuba mutaganiraga ibintu biri deep ariko kuri ubu ngubu mu by'ukuri hari ibintu byinshi cyane mushobora kuba muri kuganira ugereranyije na mbere uko byari bimeze nibyo bintu rero nari mbafitiye uyu munsi mbereka ibimenyetso umusore mu by'ukuri ugufitiyeho gahunda yo kugukunda ijana ku ijana akwereka ni ahangaha rero mu by'ukuri wabibonera niba bikwereka muri ubu buryo bwose nabikweretse nizere yuko abakobwa hari icyo bibafashijeho mu by'ukuri niba wifuza ko nganira ku bindi bintu byinshi cyane byerekeranye abasore aho hasi muri comment nyandikira ijambo uti umusore kugira ngo menye niba mukeneye video nyinshi zivuga ku basore waba ufite ikindi cyifuzo wifuza ko nganiraho na cyo wakinsigira aho hasi muri comment kugira ngo ubutaha nzabashe kukibagezaho murakoze cyane rero kuba mufashe umwanya wo kuba murebye video y'uyu munsi naho ubutaha imana ibarinde cyane aho muri hose cyo cyo bye bye.